ibaze kurwara muri Kigali nta muryango ufite udafite mama udafite papa udafite mukuru wawe udafite murumuna wawe ariko rata dufite imana buraya ufite imana ubu ufite iyo miryango yose kandi icyo nabonye umuryango wo mu itorero utandukanye na wa muryango tango ni umuryango tuvukamo amen uyu muryango wo mu itorero buriya mujye muza mujye mureka tunambeho dukundane kuruta rwa rukundo rwo kuvuga ngo uyu ngo ni mukuru wanjye ngo kwa data wacu oya uyu ni mukuru wanjye wo mu nzu ya data ibyo birahagije Vanisi Family TV narayibonye nge ndishima nezezwa ko ni mahanga uza gukenera zagusura atari ngombwa ngo atege indege ndavuga ko woroheje urugendo Mama.
Thank you.
batanarwaye nkuko narwaye
babo bacaho baragiye no kugiye cyabo cyari kigeze ariko ngiye ndashima Imana ko Imana igikomeje kunyongerera iminsi yo kubaho buriye hari ibyo Imana yabonye ntaratunganya ngomba gutunganya ikindi ndagira ngo mbinginge buri muntu wese uri hano muzagira itorero nta muryango ngira mu bifata famiye ifatika mvuge ngo mfite mama mfite papa mfite bene data oya ariko mfite itorero abo mu itorero nibo muryango wanjye nararwaye ngera mu gihe cy'amezi ngira ngo ku kwezi n'ukwa karindwi ibaze kurwara muri Kigali nta muryango ufite udafite mama udafite papa udafite mukuru wawe udafite murumuna wawe ariko rata dufite Imana buraya ufite Imana ubu ufite iyo miryango yose kandi cyo nabonye umuryango wo mwitorera utandukanye na wa muryango tango ni umuryango tuvukamo amen uyu muryango wo mwitorera buriya mujye muza mujye mureka tunambeho dukundane kuruta rwa rukundo rwo kuvuga ngo uyu ngo ni mukuru wanjye ngo kwa data wacu oya uyu ni mukuru wanjye wo mu nzu ya data ibyo birahagije itorero ryanjye rero nsengeramo ryitwa itorero ry'ubutumwa bwiza bwa Kristo nkaba ndi umuririmbyi ndi n'umuprotokole muri iyo mpamvu rero navuze ngo ntabwo naza gushima Imana gusa twebwe twararezwe mu itorero ryacu ntabwo ujya gushima imbokoboko kuko ndi protokole nazanye amazi abakozi b'Imana bajye bamwe bayafungure nsige n'anayatanga kuri mu nzu y'Imana hari indwara tugenda tuhakirira okay sinababwiye ibyo ndwaye ndwaye diabete ariko hamwe no kwizera Imana yambwiye kwizankiza agukozeho ibiganza bye urumva turagushimye wa mana we urumva turagushimye wa mana we oh abagabo warinze ni bo bagushimye oh natwe babyaye Imana wumva ko tugushimye yes urumva turagushimye wa mana we Mashina yawe mana wayo mashina ya eh ayo mashina yawe iye kubagabo na yawe iye kutaya komina eh ayo mashina yawe Shimye wa mana we urumba turagushimye wa mana